hari kuwa gatatu tariki 17 z'ukwa kane 1957 yasomye muri Luka ibice 15 umurongo wa 8 kugeza kwa 10 ngaho twasomye. Mu byukuri la seconde venue du Seigneur cyangwa se kugaruka cyangwa se kuza kwa kabiri k'umwami, kuza kwa kabiri kwa Yesu, kuza kwa kabiri k'umwami. Seigneur ni umwami ariko turabizi neza ko ari umwami Yesu Kristo. Ndagira ngo ntabwo turi gushyiremo amagambo yacu, twaje kugira ngo dusubiremo twumve icyo Imana itubwira. Reka tudatinze tujye mu kibwiriza cy'umuhanuzi kugira ngo twumve ko umuhanuzi yashatse kutubwira ari kubwiriza kino kibwiriza. Umuhanuzi amaze gusoma, numvise aho twasomye ngo nk'uko umugore yaba yatakaje runigirwe, turaza kurureba none ngo agacana itara akarushakisha, yarubona akajya kubibwira abantu. Umuhanuzi aravuze ati ese biburira he n'umutwe twafite w'amagambo uvuga ngo kuza kwa Yesu? Umuhanuzi yarabyibajije, ari natwe twabyibaza. Tw'amagambo ni kuza kwa kabiri k'umwami. Ugasoma muri Luka. Bene data bashiki banjye, mureke tujyane. Ese biraza guhurira he? Reka twe gushyira nk'amagambo yacu twumva umuhanuzi ku gika cya 18. Maintenant, ceci peut sembler être une écriture très étrange en rapport avec la seconde venue du Christ. Mais cela parle de la seconde venue de Christ. Umuhanuzi aravuze ati ibi bintu dusomye wabona bitandukanye biri kure cyane no kuza kwa Yesu. Ni igika cya 18 turi kumwe, atari ko muraza kureba ko biza kuba kugaruka k'umwami. Niyo mpamvu nurangara ugatahana wa murongo gusa. Imana ishimwe, ndabona dufite ya makayi yacu turi kwandika. Nurangara ugatahana wa murongo gusa, ntabwo uza kuwuhuza n'ikibwiriza. Uko umuhanuzi aravuze ngo muri kubona ko bitandukanye. Reka twihute, turacyari ku gika cya 18. Et ce grand sujet que nous avons ici. Umuhanuzi ati iki kibwiriza, uyu mutwe w'ikibwiriza dufite awise grand mu cyongereza ni ikintu kinini. Devant nous maintenant un des sujets les plus vitaux de toutes les saintes écritures. Haleluya. Mwumva umuhanuzi ngo uyu murongo dusomye cyangwa iyi sujet dufite cyangwa iki kibwiriza tugiye kubwiriza ngo nicyo c'est un des sujets les plus vitaux. Ngira ngo abazi icyongereza igifaransa bajya bamfasha tuba turi gusoma. Les plus vitaux ni kimwe mu bibwiriza bifite imbaraga, bifite ubuzima mu byanditswe. Mwumve, il n'y a rien d'aussi important que la venue du Seigneur Jésus. Ati nta kintu gifite imbaraga gikomeye cy'ingenzi kuruta kuza kwa Yesu. Haleluya. Mwumva umuhanuzi. Turi ku gika cya 18, reka dusubiremo. En effet, s'il ne vient pas, s'il ne vient pas, nous aurons été des fonds témoins des morts qui sont dans les tombes sont des perdus. Nous allons vous ngo niba Yesu yari kutazaza, abantu twaba twarahindutse les fonds témoins. Les faux témoins ni abahamya b'ibinyoma. Ngo nos morts qui sont dans les tombes seraient perdus. Abantu bacu
bari mumva twizera ko tuzahura, ntabwo twazongera kubabona, twaba twibeshya. Et il n'y a aucun espoir pour nous si Jésus ne vient visiblement pour la seconde fois. Bene data, ndagira ngo twumve ikituzana hano, niba hari indi ntego nta gaciro byaba bifite. Kubanuza aravuze ngo ikintu cy'ingenzi nuko Yesu azagaruka kudutwara. Haleluya! Nicyo kiduharanisha. Uyu murongo nawe ugezeho numva ndishimye. Burya mubona duharana mu gitondo, burya uko muri kwandika, Imana ibahe umugisha bene data bashiki banjye, nta kindi dushaka, nta exam ihari. Yari abanyeshuri iyo mbahagaze imbere baba bagira ngo hatagira kaza kuncika mwarimu akakazambaza. Ndetse umunsi w'ikizamini usanga ndi kwakira amatelefone menshi iyo bari gutegura ikizami, akampamagara, ariko mwari ka kantu watubwiye kavugaga iki? Attention yose ampa iyo muhagaze imbere gutya, kunkurikira kose nukugira ngo atazatsindwa ikizami. Ntabwo ari uko nkunda, ntabwo ari uko umunyeshuri andi imbere ashaka ngo mwishyere amanota. Undi wenda kuko nigisha abanyeshuri bakuru, haruza noneho wavuga ati ariko mbimenye nzabikoze iki, nzabijyane mu kazi. Niba ndi kubigisha imisoro, iryo somo nigisha mu buzima busanzwe, ahita ndeba akavuga ngo ejo bundi nzajya mu kazi kandi nzasora. Mwumve twebwe kituzana. Haleluya! Nta kizamini gihari, nta handi uzabikoresha, turi kugira ngo twitegure kuza kwa Yesu, nta kindi. Haleluya! Il n'y a aucun espoir pour nous si Jésus ne vient visiblement pour la seconde fois. Niba kwizera kwawe kutakwemeza ko umunsi umwe Yesu azaza kugutwara, ibyo ukora byose uri guta umwanya. Ikikwicaje, ikigukomeje ni ukugira ngo uzarebe umwami Yesu Kristo ubwo azaza kudutwara. Haleluya! Bene data, reka dukomeze munkurikire, turacyari ku gika kimwe. Il parla de sa seconde venue. Mwumve Yesu, mwumve umuhanuzi uko abivuga. Il parla de sa seconde venue plus qu'il ne parla de sa mort. Yesu we yari ku isi yabwiraga abantu kuza kwe kuruta kuvuga yuko azapfa. Son enversement, uko azahambwa, et sa résurrection. Ibyo Yesu ntabwo yabyitagaho. Mwumve ikintu yitagaho. Ntabwo yitaga ku rupfu, ntiyitaga uburyo bazamuhamba, ntiyitaga uburyo azazuka. Mwumve. Ainsi, en considérant cela, ça doit être un sujet très important. Mwumve impamvu uyu mutwe wacu ufite agaciro. Yesu ibyo yatubwiraga, azapfa, turazana kubibona ko ari byo Kristo dushingiyeho, azazuka, bazamuhamba, ariko byose yabiganisha kutubwira yuko umunsi umwe azagaruka kutujyana tukabahaza aho ari. Mwene data, uriteguye kubana na Yesu? Mwene data, reka twihute ariko twumve umuhanuzi, igika cya 20. Maintenant, nous avons différentes religions et nous avons différents motifs et différentes théologies. Ati dufite za impamvu nyinshi, umuntu wese afite impamvu yamuzanye, wenda hari izindi impamvu zaba zihari. Dufite amateologie menshi, mais notre religion chrétienne repose solennellement sur la mort, l'ensevelissement et la résurrection, ainsi que la seconde venue du Seigneur. Mwumve, religion ukwizera kwacu, kwizera ko Yesu yapfuye, nicyo umugeni wa Yesu yizera, kwizera ko Yesu yahambwe, tukizera ko Yesu yazutse. Ariko nimwumve, ainsi que sur la seconde venue du Seigneur. Ariko icyo twizera cyane, ngira ngo umbwire niba ukizera, nuko twizera ko tutazaguma ku isi, ahubwo Yesu azagaruka tujyane. Yesu ari ku isi yabwiye abigishwa be ngo ntago ngo nzagaruka mbajyane ngo aho ndi namwe mubeyo. Haleluya!
ngicyo ikiduhangayiki, ngiki kituzana, ni ukugira ngo umunsi umwe tuzabane nayo. Oh, c'est une question très importante et comme nous nous approchons. Ati icyo kintu ni icy'ingenzi, ati kandi nicyo twegereye kuza kwa Yesu. Gika cya 20. Oh, il ne reste aucun autre espoir pour l'église en dehors de la seconde venue du Seigneur. Alléluia. Mwumve, nta bindi byiringiro dufite nk'itorero, nta yindi ntego yacu uretse kuza k'umwami wacu Yesu Kristo. Bene data bashiki banyu, reka turebe ese koko ndategereje ko Yesu agiye kuza, mbese ndabyizeye yuko mu kanya gato, mu kanya nk'ako guhumbya, Yesu ari buze kandi akaza kunjyana. Turaza kubireba tubihuze n'ibyo twasomye, reka twihute. Et sauter est l'un des temps les plus horribles. Oh, cya 21 tujyane. Et sauter est l'un des temps les plus horribles que l'incroyant et le pécheur ait jamais vécu, car l'heure de la condamnation est imminente. Mwumve umuhanuzi aravuze ngo iki gihe cyo kuza kwa Yesu nicyo gihe kibi umuntu utizera azagira mu buzima bwe. Nicyo gihe kibi, nibwo buzima bubi bushoboka umuntu nyabyaha azagira. Ibyo si ibyacu, mwumve ibyacu. Et pour le croyant, c'est le temps le plus glorieux car la rédemption est proche. Alléluia. Mwumve ibintu bibiri. Burya nubwo bagenda nabo abatizera Yesu, ikibarindiriye gikomeye ntabwo ari indwara tujya tubona, ntabwo ari kuvangwa amasida, ntabwo ari kuvanga ibindi bintu. Mwumve ikintu kibarindiriye, ikintu kibarindiriye kibi kurenza nuko bazacirwaho iteka. Aho twebwe dutegereje kuza kwa Yesu, ariko mwumve umukristo. Et pour le croyant, le temps le plus glorieux car sa rédemption est proche. Ati kandi nicyo gihe kiza ku mukristo, kubera yuko umukristo azaba anezerewe cyane. Ndi hano munyihanganire nsome muri la révélation de 700. N'umurongo wamfashije ni citation y'umuhanuzi yamfashije ngira ngo tuyisome, iri ku gika cya 312. Iyo ndagitabo, ariko ndagira ngo twasome uko umuhanuzi yabivuze. Hari akandi kantu yongereyemo nibi yavugaga, ariko ndagira ngo mufashe, ariko mufashe mwumve umuhanuzi yavuze. Ibihe birindwi, ibimenyetso birindwi. Ndasoma igika cya 312, ni igika nakunze cyane kugisubiramo. Le Seigneur Jésus, il se fait tard, il peut être même plus tard que nous le pensons. Ati kuza kwa Yesu biratwegereye ku buryo tutashobora kubona uburyo tubivuga. Et nous sommes heureux de voir approcher cette heure. Ati turabona ukuntu iyo saha tuyegera. Mwumve, pour le croyant, c'est le plus glorieux que le monde ait jamais connu. Ati ku muntu umwizera ni igihe cyiza cyane. Mais pour celui qui le jette, c'est le plus triste qui puisse jamais exister. Atariko kuutizera nicyo gihe kibi kigoye. Mwumve, on forme les mots qui pourraient exprimer la détresse et la douleur qui vont venir. Ati dufite ikinyarwanda cyacu cyangwa inyuguti ku buryo umuntu yabura ijambo ribivuga. Ngo umuhanuzi aravuga ngo on ne pourrait pas trouver dans l'alphabet les mots rarets pour former les mots qui pourraient exprimer la détresse et la douleur qui vont venir. Mwumva umuhanuzi aravuga ngo akaga bazagira abantu batizeye Imana, akaga bazagira kababaje ku buryo utabona mu nyuguti dukoresha, mu ndimi dukoresha uburyo twakavuga. Ariko twebwe umukristo
umugeni wa Yesu ni umunezero nabwo tutavuga uburyo tuvuga. Sinzi niba abinyuma bari kunyumva, banza mikoro ya abinyuma muranyumva? Abo hejuru muranyumva? Amena. Imana ibamugisha. Et pour le croyant, c'est le temps le plus glorieux que la rédemption est proche. Ati kumukristo ni igihe cyiza cyane kubera ko gucungurwa kwacu kuri bugufi. Bene data, ndagira ngo twumve icyo umuhanuzi yashatse kuvuga. Turacyari ku gika cya 21. Il y a des groupes déjà sur la terre ce soir. Yakigisha ni mugoroba. Aravuga ngo hariho ubwoko bubiri bw'abantu uyu mugoroba, ariko none muri iki gitondo, les croyants et les incroyants. Uko tugenda hariho abizera, hariho n'abatizera. Turi mu bice bibiri, kuko n'ababandi batizera barajya mu batizera. Nta mwizera gato, nta mwizera w'igice. Uri umwizera cyangwa ntabwo uri umwizera. Uri umugeni wa Yesu cyangwa ntabwo uri umugeni wa Yesu. Nta kindi gice gihari. C'est que le Seigneur viendra prendre, hari Imana izaza gufata, et ce qu'il vient condamner. Bano zaravuze ngo turi mu bice bibiri. Hari abo hari umugeni uzazamuka, hari n'undi uzaza gucirwaho iteka. Ta purigatori, ta handi hantu horoshye. Turi mu bice bibiri. Buri muntu amenye iki? Kujya mu ijuru cyangwa gusigara. Asaveni, mwumve, il bénira les uns et maudira les autres. Mwumve kuza kwa Yesu. Kwavuze ngo kuza kwa kabiri k'umwami azaza afite ibintu bibiri. Il bénira les uns, bamwe azabaha umugisha, et maudira les autres, abandi bazahura n'akaga. Bene data, ndagira ngo tujyane. Nta kindi gice, menya igice urimo. Bavuga ngo ibyo dukora byose ni ukugira ngo tuzajyane n'umwami. Bamwe azabajyana, abandi azabasiga, ntabazasigara hagati. Mwumve umuhanuzi, dukomeze cya 22. Et si je veux savoir si le temps de ce glorieux événement est proche, umuhanuzi ati niba nshaka kumenya ko icyo gihe cyiza kinyegereye, je consulte la parole de Dieu. Nta handi menyera yuko icyo gihe kinyegereye uretse ijambo ry'Imana. Elle indique l'état où cela sera proche. Yo nshaka kumenya icyo gihe nsoma ijambo ry'Imana. Igika cya 22. En effet, la Bible dit, quand ces choses commenceraient à arriver, regardez en haut et levez vos têtes, parce que votre rédemption est proche. Le temps est proche. Ati igihe kiregereje. Niba igihe cyegereje, ijambo ry'Imana yatubwira ngo nimubona ibyo bibaye. Ye kubisoma muri Timoteyo, na ntatuza kubona umwanya, ibice 3 umurongo wa mbere, ngo twari tumaze kwibaza ngo niki cyatubwira ko ibyo byegereje. Nibihe bihe bitwereka ko ibyo bihe byegereje. Ndagira ngo bene data mumfashe, ntabwo tuza gutinda cyane, ariko mumfashe dusome muri Timoteyo. Ni Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa mbere. Mumfashe mwihangane twese tuwashake. Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa mbere. Munyihanganire tuwasome, dufate Bibiliya zacu twumve aho ibihe bigeze. Ubuhenebere buteye ubwoba bwo mu minsi y'imperuka. Sinzi niba mwahabonye, ndashaka ko dusoma turi kumwe twese. Timoteyo ibice 2 umurongo wa 3, ibice Timoteyo wa 2 ibice 3 umurongo wa mbere tugeze ku wa 4. Kadusome. Umenye yuko mu minsi y'imperuka hazabaho ibihe birushya, kuko abantu bazaba bakunda imbiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakundana babo, batuzura, babesherana, batirinda, bagira urugomo, bakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Amen. Bene data, reka buri wese arebe igihe kiri bugufi, tugiye kwitahira. Reka buri wese arebe mu byanditswe
ibi mu minsi y'imperuka niko abantu bo mu iki gihe cyacu cya Laodikiya niko bameze. Sinzi niba nagumya kubisoma, ariko buri wese aragumya kubisoma arebe aramenya aho igihe cyacu kigeze. Dukomeze n'ikibwiriza cyacu. Peu importe ko mwanuzi igika cya 26 ndagira ngo dukanguke dukurikire twumve igika cya 26 k'umuhanuzi avuga. Peu importe combien nous essayons de bien nous occuper de notre physique. Umuhanuzi aravuze ngo tutitaye buryo twita k'uyu mubiri wacu, ibyo ntacyo bitwaye, ntacyo bimaze. Ngo tutitaye ngo ntacyo bimaze kwita k'uyu mubiri. Umva umuhanuzi. Peu importe combien nous travaillons durement pour notre organisation. Imana ntabwo yitayeho uburyo wambara neza, uburyo utega igitambaro neza, uburyo usokoza neza. Imana ibyo ntabwo ibyitayeho. Ntabwo yitaye ku uburyo ufite umuhati ukomeye cyane mu idini ryawe. Combien nous travaillons durement dans l'église. Uko dukora mu itorero pour les ordres de nos églises. Ibyo bintu byose dukora Imana ntibyitayeho. Il viendra un temps où toutes ces choses disparaîtront et passeront. Ibyo byose twiratana by'umubiri, abana, amazu, amafaranga, icyubahiro, ibyo byose umuhanuzi aravuze ngo hazaba igihe ibyo byose bizaba ntanakiriho. Mwumva icyo umuhanuzi atubwira. Jésus se mit à leur dire cela. Alors il demanderait quel sera le signe montrant que la fin du monde est là. Yesu ari kubabwira ati nzagaruka hazaba igihe kiregereje. Baramubajije bati ariko watubwiye ikizaba ikimenyetso. Twasomye byinshi ibizaba ibimenyetso. Yesu ndetse muri Matayo aravuga uko byari bimeze mu minsi ya Nowa niko bizaba bimeze no mu gihe cyo kugaruka k'umwana w'umuntu. Bene data, nta kindi kimenyetso dufite. Turi kwiga Laodikiya, ariko ikibigaragaza muri Laodikiya nta kindi nuko bitwara nk'uko kwa Nowa biyatwaye. Nowa yabaje inguge ahamagara abantu, ariko abantu ntabwo babyitayeho. Ni murebe ubutumwa bwacu bw'igihe cyacu cya Laodikiya abantu batabwitayeho. Igika cya 28. Et Jésus se mit à leur parler. Il arrivera un temps où il ne restera pas pierre sur pierre. Hazaba igihe ritazaba rikiri kurindi. Vous attendrez parler de guerre et de bruits de guerre, de peste et de tremblements de terre en divers lieux. Muzajya mwumva intambara, mwumva ibihuha by'intambara, mwumva ibishyitsi. Bene data, reka turebe neza ibyo nibyo bihe turimo. Mwumve igika cya 32. Et les femmes déambuleraient dans les lits à moitié nues et tout comme si de rien n'était. Mwumve ibintu tugaragariza ko tugiye kwitahira bene data. Ahari mu minsi ishize mu bihe bya mbere wari kubwira abantu ko abagore bazajya bagenda bambaye ubusa. Hari igihe twari kubihakana kumva bidashoboka, ariko igihe tugezemo kino gihe cyacu cya Laodikiya, umuntu arambara uko yavutse akajya mu nzira. Twabireba bamwe tugahunga, abandi bakareba ku ruhande. Abajya bajya mu makwe mujya mubireba, bigeraho rwose umuntu atifuza kuba yajya mu bukwe kubera imyambarire yabo. Ariko icyo biri kugaragaza ni ikibene data, nk'umugeni wa Yesu iyo tubibonye turavuga ngo gucungurwa kwacu kuri bugufi. Haleluya. Iyo tubona ibyo bimenyetso byose tujye tuvuga ngo burya gucungurwa kwacu kuri bugufi. Ntitubirebe ngo tubite gutyo gusa, ahubwo bigira icyo twigisha, bitwigisha yuko gucungurwa kwacu kuri bugufi. Les gens sont si attachés à la terre aujourd'hui que je ne sais pas ce qu'il faudrait pour secouer ce pays. Ati abantu imitima yabo, ubwenge bwabo buhanze ku by'isi ku buryo tutazi icyo twavuga. Abantu imitima yabo ihanze amaso ku by'isi. Muze murebe ukuntu abantu bihangiye amaso kubigaragara. Il semble si indifférent, il ne faut pas attention. Abantu ntacyo bibabwiye. Kuba ibimenyetso byo kugaruka kwa Yesu biri kuza, ntacyo bibwiye abantu. Abantu barangariye mu gushaka amafaranga, abantu barangiye mu gushaka ubutunzi, mu gushaka amashuri, mu gushaka ibintu by'isi gusa.
nibyo abantu bangariyeho. Nyamara umuhanuzi yatubwiye ngo iki? Yatubwiye ngo ibyo ntacyo bivuze. Abantu ufite, amashuri ufite, amazu utunze, imodoka utunze, ntabwo Yesu ibyo ngibyo yazareba. Reka turebe ijambo ry'Imana bene data. Gika cya 57, il est plus tard que nous nous le pensons. Umuhanuzi aravuze ngo mu by'ukuri igihe cyo kugaruka kwa Yesu kiregereje ku buryo tutabimenye uko tubivuga. Ndetse umuhanuzi yavuze ngo ntabwo twabona inyuguti twabikoreshamo, ariko igihe kiraje. Nous ne venons pas à l'église. Mwumva umuhanuzi bene data, iyo tuje hano ni umwanya wo kwikosora. Mu rusengero naho ni indorerwamo twirebera. Mwumva umuhanuzi, nous ne venons pas à l'église pour occuper un banc. Ntabwo tuza mu itorero kugira ngo ubone ko intebe yawe yicaweho. Nous ne venons pas à l'église pour entendre un bon sermon. Ngo tuze ngo none baratubwiriza neza, reka nge n'intebe yanjye itaburu yicaraho. Hari abantu baba hari intebe zabo bakazimenyera, niyo bataza iyo ntebe ikaguma mu busa. Nibyo umuhanuzi aravuze ngo ntabwo ariyo ntego nyamukuru. Nous ne venons pas à l'église pour un bon sermon. Mubwiriza natubwiriza nde oya, ntabwo aricyo. Mwumve, ni pour attendre une bonne musique. Ati nta nubwo tuza tuje kumva imiziki. Mwumva umuhanuzi, toutes ces choses ont leur place. Ibyo ni byiza mu gihe cyane. Mais ce que nous ferions de mieux en venant à l'église, alléluia, mwumve tujyane. Mwumve niba aricyo kikuzana. Umuhanuzi aravuze ngo wenda ni byiza kuba waza ugafata intebe yawe, ni byiza, ntabwo tubigaye. Kuba waza ukumva ikibwiriza cyiza, ni byiza. Kuba waza, ariko mwumve, mais ce que nous ferons de mieux en venant à l'église, c'est de nous examiner vis-à-vis de Dieu. Alléluia. Mwumve ikituzana. Ngo ikituzana mu rusengero ni ukugira ngo twongere twiyimire, twirebe uburyo tumeze imbere y'Imana. Ntabwo tuza mu rusengero kugira ngo uvuge ngo bambone, intebe yanjye ibone umuntu. Ikituzana ni ukugira ngo twiyimire, twisuzume imbere y'Imana. Inzu y'Imana ni inzu yo nikosorero. De nous examiner vis-à-vis de Dieu concernant le salut de nos âmes. Alléluia. Ni ukugira ngo twirebe tubone agakiza karo zacu. Car le jour de la rédemption est proche. Kubera ki umunsi wo gucungurwa uri bugufi. Bene data, igika cya 55, Jésus Christ a comparé cela d'après ses propres termes à une femme. Tugezeho twasomye. Bene data, mukanguke tujyane. Twakibajije n'umuhanuzi yakibajije, ese kuki twasomye ngo umugore watakaje urunigi rwe akajya kurushaka Yesu Kristo, kuki ariko yabigereranije? Mwumve muri Luka igice cya 15 umurongo wa 8 niho twasomye. Et dans notre sujet ce soir, ati kucyo tugiye kuganira uyu munsi, nous trouvons cette femme dont le mari avait voyagé. Ati tubonye ko uriya mugore twasomye, munyumve tujyane tugezaho twasomye, ngo turabona ko uriya mugore umugabo we yari yagiye, et qui avait perdu une drachme de sa tablette. Maintenant j'essayerai d'expliquer ça. Mwumve, reka tujyane. Umuhanuzi aravuze ngo noneho wa mugore wari watakaje isaro, reka drachme tuyigereranye n'isaro cyari riri ku runigi rwe. Sinzi urunigi ukuntu tuza kurusobanura kugira ngo turwumve, ariko drachme de sa tablette, umudamu cyangwa ababyeyi hari bambara urugori. Sinzi niba muzi urugori. Abazi urugori bashyire hejuru. Rekereza ko urugori turuzi. Urugori rero tugiye kuruvugaho. Abo badamu bambara urugori. Namusabye ngo andebere ibintu byose ku iki gihe biroroshye. Iyo ushaka kubireba ujya muri Google, ibintu byaroroshye. Nzanira umugore wambaye urugori, iraruzana ukarureba. Ndagira ngo twese tururebe, turebe urwo rugori. Ababyeyi
mu gihe cy'ubukwe abakunda kujya mu makwe muzabona yuko baba bambaye urugori. Abandi abana batoya ntibazizi, ariko abajya mu nsengero numva bazizi. Batari ngombwa ko twarushyiraho, reka dukomeze. Numva atari ngombwa, ndakeka ko mwese muruzi. Urugori rero nirwo tugiye kuvugaho, nirwo tugiye kugereranya n'ibyo twasomye. Mw'urwo rugori ndabona harimo abana rwose, reka bamfashe rushyireho tururebe, tugire icyo turuvugaho. Kera mama yajyaga mbwira akamaro k'urwo rugori. Urugori batega ngo nurwo umugore ategera umugabo we, bigaragaza kamuha icyubahiro, kamwubaha. Yategaga urugori, narushatse uyu munsi sinarubona ndufite, ariko bararutwereka. Urwo rugori iyo rwambaraga byagaragaga yuko afite umugabo ndetse ko amwubashye. Uwo mugore rero yagendaga yambaye urwo rugori, nibyo twasomye. Ku rugori rw'icyo gihe habaga hatatseho inigi. Ngira ngo wenda urugori murarureba, umuntu uruteze ni kariya kantu yazengurukije ku musatsi we akagashyira hano. Ruriya rugori rero nirwo tugiye kuvugaho uyu munsi. Nizere ko mwarubonye, n'abataruzi barubonye. Ubu ni mujya mu bukwe muzajya murureba. Wakuraho tugakomeza. Umuhanuzi yifashishije runo rugori, ibajije ndise no mu bazungu banza koko bararutegaga, ariko yarwifashishije ashaka iki. Mureke tujyane, niba biragaruka. Nkunda ku twese tuba turi kureba ibyo turi kuvuga by'umuhanuzi, dusubiramo. Reka dusubiremo. Dans notre sujet ce soir, nous trouvons cette femme dont le mari avait voyagé et qui avait perdu une drachme de sa tablette. Nukuvuga ngo umugore yari afite umugabo, umugabo we ngaragenda ajya mu rugendo, ariko ngo iyo umugore nkurikire, nuko nyine turi muri Laodikiya, ibyo byinshi ntabwo muzabibona. Ubundi umugore iyo yabaga yasigaye, umugabo yagiye gushakisha, yagomyaga gutegereza kumva kwaza. Ariko umuhanuzi aratubwira ngo umugabo yatahaga nimugoroba. No yataha nimugoroba ngo agasanga umugore yabaga yamwiteguye. Nuko turi muri Laodikiya nababwiye ko buri wese ari mu bye, ariko ubundi icyari ukuri, ijambo ry'Imana ribivuga ngo umugore yaremewe umugabo, ntabwo ari umugabo waremewe umugore. Bene data bashiki banjye, turagira ngo umuhanuzi aza kubitubwira. Ni nayo mpamvu iyo umugabo yasohokaga mu gitondo agenda ajya gushakisha, umugore yagumaga mu rugo, ariko agaguma acunze yuko umugabo we aza gutaha. Noneho umugabo yo yazaga yahitaga yishima. Abafite ingo turabizi, iyo utashye nimugoroba unaniwe, ugasanga umugore wawe araje gukinguriye, umva umuruho ushize, ndetse bibaye byiza akagukuramo inkweto akakubwira ati sheri wanjye rwose ruhuka. Ndetse wasanga yashyuhije amazi, biba ari byiza. Ariko Laodikiya ibyo byose yarabitwaye. Turaza kubireba, umuhanuzi araza kubitubwira. Ngo none umugore ngo iyo yasangaga rwa rugori rwe rwabaga rushyizeho rwabaga rufite amasaro. Reka dukoresha amasaro. Ayo masaro yabaga ajyanye n'imyitwarire y'uwo mugore. Reka tujyane kugira ngo ndaza gushyiramo amagambo yanjye. Aujourd'hui, si une femme mariée devrait porter une alliance. Umuhanuzi aravuze ngo mw'iki gihe cyo umugore agereranywa n'itorero. Niyo mpamvu umuhanuzi ari byo ahata cyane abagore, natwe tugahinduka umugeni wa Yesu. Noneho ngo iyo umugore umukobwa yabaga yashatse umugabo, n'ubu biriho, ubu ngubu yambara alliance. Alliance ni impeta yogira ngo buri wese abari mariye bose barayireba, impeta uyifite. Abari mariye ni ngombwa ngo tujye twambara zino mpeta. Iyo mpeta rero umugore yabaga yambaye yamutandukanyaga n'abandi. Sinzi uko nza kubivuga, ngo elle devrait porter une alliance
signe montra qu'elle est mariée. Uyu munsi twambara impeta, ariko kera ntabwo ari impeta, ahubwo bambaraga urugori. Mwumve, ça c'est pour empêcher les autres hommes de faire quoi que ce soit avec elle. Mwumve ikimbeta imarira umudamu. Tuyikunde, tuyambare, ngo niyo kugira ngo abandi bantu bakureba bahite bavuga ngo uriya mukobwa ntacyo navugana nawe, yarafashwe. Iyo rero urutoki rwawe rutariho impeta, umuntu uzaza kubitubwira, nibiba bigaragaza ko umeze nkaho wowe nta mugabo ufite. Iyo mpamvu tugomba kuzikunda. Ça c'est pour empêcher les autres hommes de faire quoi que ce soit avec elle. Iyo urebye umukobwa ukiri muto cyane nk'abasore ukabona hariho impeta, tuvuga ngo uyu ntabwo ari uwo, ntacyo twavugana, afite uwe. Umuhanuzi, quand il regarde, il voit qu'elle est une femme mariée. Iyo bamureba, burya ya mpeta baduha niyo kugira ngo niba kureba bamenye yuko uri ufite umugabo cyangwa ufite umugore. Mwumve igika cya 54. À ce jour-là, on n'avait pas d'anneau de mariage. Ati mu bihe bya kera ntabwo izi mpeta zabagaho. Ndi gusoma umuhanuzi. On avait une tablette. Bari bafite tablette, ni rwa rugore. On appelle ça une tablette. Rwa rugori twabonye burya iyo bari gwambara ni umuco. Niko mbonye ko atari n'umuco w'abanyarwanda gusa, ni umuco wo bose, ahubwo umuco wagiye ugendana n'iki gihe cya Laodikia. Kuko uwabwirizaga iki kibwiriza ntabwo ari umunyarwanda, yareberaga iwabo, aha tubwira ko mbere bose bambaraga ingori. Urugori ntabwo ari rw'abanyarwanda gusa, rwari urwa bose, ahubwo ni Laodikia yabijyanye. Comporter autour de la tête, agiye kubisobanura ati ini tablette ni ikintu wambaraga autour de la tête, kizengurutse umutwe. Twabibonye, oh haleluya, elle contenait 10 drachmes et elle entourait la tête. Mwumve rwa rugori ntabwo ari urugori nka ruriya, rwabaga ari urugori rumeze kuriya, ariko umugore warwambaraga rwabaga ruriho drachme. Drachme tubyita amasaro, niba ari amasaro sinzi icyo nakita, ariko rwabaga rufite urwo rugori, rwabaga rufite amasaro. Niki kandi bagenda bashyiraho n'amasaro, tujyana amasaro turacyumvikana. Rwa rugori rwabaga rufite amasaro. Et c'était le signe qu'elle était des femmes mariées. Urwo rugori rwe yambaraga rwagaragazaga yuko ari umugore ufite umugabo. Et aucun homme ne devrait s'amuser avec elle. Ati iyo yabaga afite urwo rugori nta wundi mugabo wamukinishaga. Aucun garçon ne devrait filtrer avec elle. Nta muhungu wamukinishaga. Elle était mariée. Bene data, umva umuhanuzi uko bigereranye. Uvuga urwo rugori umuntu yambaraga rugenda rubwira abantu ngo ndi mariye, ntunginishe, ntacyo wambwira kindi. Rugereranywa n'umwuka wera. Iyo umaze kugira umwuka wera, uwo mwuka wera agutandukanya n'inosi. Haleluya, reka dushake uwo mwuka wera. Ariko mwumve tubanze dukomeze hano igika cya 58. Je pouvais vous dire ce que chacune des drachmes représente. Mwumve iyo urwo rugori rwabaga rufite izo nigi, buri nigi ngo yari amasaro 10. Twabisomye ko yagombaga kuba ari amasaro 10. Ayo masaro rero umuhanuzi aravuze ngo je pouvais vous dire ce que chaque de ces drachmes représente. Munkurikire ngo buri runigi, buri saro ryabaga rifite icyo rivuze. Était placé là, et chaque drachme représentait une certaine vertu de cette femme. Mwumve bashiki banjye namwe basaza banjye, ririya saro ryari rifite icyo rivuze, kandi iryo saro ngo ryagendanaga n'imyitwarire y'uwo mugore. Niba uwo mugore agira urukundo, bamuhaga rya saro ry'urukundo. Niba uwo mugore agira imbaraga zo gukora, bamuhaga isaro ry'imbaraga. Niba uwo mugore yihangana, bamwambikaga isaro
ryo kwihangana. Nizere ko mwankurikiye. Noneho komeze. La première représenter son amour. Ibyo ndi gusobanura. Isaro rya mbere ryagaragazaga urukundo agira envers son mari. Reka gikurikire neza. La première représentait son amour envers son mari. Isaro rimwe ryagaragazaga urukundo agirira umugabo we. Niba wa mugore akunda umugabo, kuri ya tablette rwa rugori yambaye habaga hari isaro rigaragaza urukundo. Et la deuxième, son engagement à vivre vertueusement avec sa piété pour lui. Irindi rikagaragaza uburyo yubahiriza inshingano ze mu rugo. La troisième, la quatrième, la cinquième, jusqu'à la neuvième et la dixième. Bavuze ko yari 10. Ayo masaro yagaragazaga ntabwo ari ukuyamwambika gusa, nta nubwo kandi buri gihe yabaga afite 10. Mureke tuzikomeze tujyane. Si vous voulez voir cela, regardez dans Galates. Hano zarabivuze. Niba mushaka kureba ayo masaro ari kuvuga, aragaragarira mu Bagalatiya 5. Sinzi niba twaza kubona umwanya, ariko mu Bagalatiya 5 niho ari kugaragaza ayo masaro. Ni wa murongo dukunda gusoma, Abagalatiya 5 ibice 22. Haleluya. Mureke twasome tureba ayo masaro. Abagalatiya ntago nari nabiteguye. Abagalatiya 5:22. Reka duhasome turebe ayo masaro. Yavuze ariko reka tubisome. Abagalatiya 5:22. Ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, kwihangana no kugira neza, n'ingeso nziza, gukiranuka no kugwa neza no kwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko bihana. Amen. Bene data, reka tujyane. Turi umugeni wa Yesu. Reka turebe ayo masaro Manuzi yavuze. Urukundo. Bene data, mugeni wa Yesu, reka tugenzure urukundo rwacu mu iki gihe. Iyo uwo mugore yabaga adafite urukundo, rya saro nta ryabaga ririho. Turaza kuhagera. Ibyishimo. Umugore arangwa n'ibyishimo mu rugo. Umugabo yataha agasanga seka. Reka twigenzure bene data. Amahoro. Buri gihe umugore akaba afite amahoro. Mugeni wa Yesu, amahoro yawangana iki? Manuzi yatubwiye ngo tuzano kugira ngo twigenzure. Irya kane ni ukwihangana. Mugeni wa Yesu, wihangana gute? Dufite byinshi bitugerageza. Reka nisuzume kwihangana kwawe biza gute. Umuntu aragukandagiye, Yesu subiza gute? Reka twigenzure. Nanjye ndimo. Ijambo ry'Imana riravuga ngo iyo tuje hano mu rusengero ntabwo ari kugira ngo dushyushye intebe, ahubwo ni ukugira ngo twigenzure. Turaza kureba uno mugore iyo yaburaga isaro uko byagendaga. Ukugira neza. Umugeni wa Yesu, reka tugenzure kugira neza kwacu. Ingeso nziza, reka tugenzure ingeso zacu. Gukiranuka. Mugeni wa Yesu, reka twigenzure. Kugwa neza. Byari isaro rya 8. Buri wese araza kureba isaro ribuzemo. Turarangiza buri wese avuze ngo mwaya masaro. Mama navuze ngo mwandike aya masaro: urukundo, ibyishimo, amahoro, kwihangana, kugira neza, ingeso nziza, gukiranuka, kugwa neza, kwirinda n'ibindi. Ngirigirindi isaro rya 10. Ibindi uburyo bigenza. Buri wese arebe isaro rye, buri wese arebe urugori rwe ruriho ayahe masaro. Niyo ntego y'umuhanuzi. Et la tablette que l'église est supposée porter est mentionnée dans Galates. Manuzi avuze ngo urugori tugoye gutega ntabwo ari ruriya rugori twabonye uriya mugore ateze, ahubwo ni urugori ruri muri Bagalatiya 5. Alléluia. C'est la charité, biri mu gifaransa, la joie, la paix, la longanimité, la bonté, la douceur, bienveillance, la patience. Voilà la tablette
qu'on est censé porter dans l'église. Haleluya. Niba uri umugore wagombaga kwambara urugori kugira ngo uheshe umugabo wawe icyubahiro, natwe nk'umugeni wa Yesu tugomba kwambara urugori kugira ngo tugaragarize Satani yuko dufite umugabo wacu ari we Yesu Kristo. Haleluya. Bene data, reba urwo rugori ngo umugore turaza kuhagera. Reka ngendere neza ku muhanuzi. Et cette femme, il devait faire presque sombre lorsqu'il découvrit qu'elle avait perdu une de ses drachmes. Ngo uyu mugore ngo iyo byamaraga kugeza nimugoroba, kubera iki nimugoroba? Umugabo yazindukaga mu gitondo ajya gukora, ariko ku mugoroba akavuga ati umugabo wanjye araza gutaha. Umugore yagombaga gucunga ko ya masaro yose ariho. Iyo yazaga ngo akabura isaro rimwe, yahitaga musenda. Mureke twigenzura. Twavuze ko turi kwiga kuza kwa Yesu. Azaza aje kureba ya masaro yose ko ya masore yuzuye. Haleluya. Mwumva uko byagendera kuno mugore. Umugore nta rindi jambo yavugaga. Icyo yavugaga, yaravuga ngo reka ndebe ko amasaro yose yuzuye, kubera ko umugoroba wegereje. Natwe turi mu gihe cya ryari, turi mu gihe cy'umugoroba. Reka ducunge amasaro yacu. Bene data, Yesu atazadusenda. Umugore ngo iyo bamuburagaho isaro rimwe gusa, reka magere. Noneho ngo uno mugore yari ari gucunga ngo arebe ko amasaro yose aje, kubera ko umugoroba ugeze umugabo agiye gutaha. Bene data, reka biduhe isomo mu buzima busanzwe. Bashiki banjye by'umwihariko, reka biduhe isomo. Umugabo iyo agiye gutaha mu buzima busanzwe, umwitegura gute? Haleluya. Mureke twigenzure. Abashiki bacu twagize amahirwe yo kuba dufite basaza bacu. Reka twigenzure. Cunga neza umuhekeya, nicyo bari kubyitamo. Ariko mwumve ngo uno mugore we yatangiye kugenzura. Umugabo araje, arebye asanga isaro rimwe ryagiye. Mwumva uko byamugendeye. S'il y a jamais un temps où l'église devrait faire un inventaire pour voir si on a toutes les drachmes, c'est bien maintenant. Alléluia. Abo tujyana ngo ndi ku gika cya 61. Niba hari igihe itorero ryagomye kwicara rikigenzura rikareba yuko amasaro yose ariho, ni none. Haleluya. Bene data, twasomye ngo tuza mu rusengero kugira ngo twigenzure. Umwana aratubwiye ngo ni umwanya wiza mu rusengero kugira ngo usinzire, wiza mu rusengero kugira ngo uririmbe, wiza mu rusengero kugira ngo bakubone. Reba isaro ryawe, reba urugori rwawe niba rwuzuye amasaro yose ko ari 10. Haleluya. Ngiki gituzana ngo nibigera ni mugoroba azaba umucyo. Abo turibona umwanya muri Zakariya. Igihe byari bimaze kuba ni mugoroba, umugore yaravuze umugabo agiye gutaha, reka ngenzure ko amasaro yanjye yuzuye. Mwumva uko yabigenje. Nous vivons une époque terrible où règne les méchancetés. Turi mu gihe kibi, aho igihe cyuzuye ubugome. Ubwo bugome ugenda butuma amasaro yacu ashira, agenda. Ariko umuhanuzi umva uko abivuga. Des gens vont à l'église et professent être chrétiens, mais ils vivent comme le reste du monde. Ngo abantu turi mu gihe kibi, aho abakristo baza mu rusengero bavuga ko ari abakristo, ariko bagera hanze bakabaho nk'uko isi nayo iriho. Nicyo gihe tugezemo. Twihute.
les femmes s'habillaient d'une façon immorale. Ni ku gika cya 61 murebe imyambarire y'abadamu. Portant en public des vêtements qu'elles ne devraient même pas porter dans leur cabinet de toilette. Ati bambara imyenda atashobora no kwambara aho mu bwiherero bwe, ariko agatinyuka akayambara akajya mu bukwe, akajya mu rusengero, ndetse mu madini agahagarara imbere akabwiriza yambaye iyo myenda. Et cependant, elle porte en public dans la rue. Manuzi byavuze ngo imyenda utanatinyuka no kwambara uri wenyine, ariko none ukayambara ukayijyana mu nzira. Twihute. L'amour fraternel est une chose qui est presque en voie de disparition. Reka twigenzure ngo urukundo rwa kivandimwe rwacitse ku buryo rwanashize, kandi mwibuke ko rugize rwa runigi rwacu. Nous n'avons pas perdu une grâce, mais nous les avons pratiquement perdu toutes. Mwumva umuhanuzi ngo twebweho nta nubwo twataye isaro rimwe, ahubwo ya masaro yose twarayataye. Muze twigenzure bene bashiki banjye, nanjye ndimo. Reka mu rusengero habaho kwikosora. Umuhanuzi waravuze ngo ya masaro 10 nta nubwo twataye rimwe, ahubwo twayataye yose. Mwene data, kora inventaire yawe, ngaho masaro yawe. Reka dufate umwanya bara ya masaro yo mu Bagalatiya, genda ushyireho vi, ariko mwumve tugiye kureba umugore mwe wasanze yataye isaro rimwe gusa uko byamugendekeye. La nuit tombée, iyo byamaraga kuba rero ninjoro, et souvenez-vous, son mari devrait retourner. Ati wa mugore uko byagenda kose, ibyo yikoze byose, iyo byageraga ni mugoroba, umugabo yaratahaga. Et s'il l'a trouvé avec une drachme de moins. Ndi gusoma bene data ngo umugabo iyo yagarukaga akasanga yabuze isaro rimwe. Amen. Cela signifie qu'elle avait été marquée comme état un prostitué. Iyo yamuburanaga isaro rimwe gusa, yamufataga nk'umusambanyi. Muri ya masaro 10 nubura rimwe gusa urafatwa nk'umusambanyi. Mwumve. Et s'il s'était souillé d'une façon ou d'une autre, et que les gens l'avaient vu, on l'a mené devant le sacrificateur et on apportait la preuve qui atteste qu'elle avait été prise en flagrant délit. Mwumve bene data, umuhanuzi baramubajije ngo se wari kuba mu kihe gihe muri bya bihe 7 twabonye: Efeso, Simurne, Perugame, Tuatira, Sarde, Philadelphia, Laodikia. Wari kuba mu kihe gihe iyo baza kuguha uburenganzira ngo uhitemo? Haleluya. Mwumva ko umuhanuzi yasubije bijya binsimisha. Yarasubije ngo nari guhitamo kubaho mu iki gihe cya Laodikia. Ikibazo, Laodikia igoye gutya, urukundo rwarakonje, abana nibacyumvira ababyeyi, abagabo ntibagikunda abagore babo, abagore nibacyumvira abagabo babo. Ubuzima kucyari bwihisemo Frere Branham. Mwumva ukuntu yamusubije bene data, ibintu bibiri binshimisha. Frere Branham yarasubije ngo nari guhita mu iki gihe cya Laodikia kuko ari cyo gihe umwami Yesu azagarukiramo. Haleluya. Ni igihe ibyo dukora byose unesha azicarana nanjye. Mwumva impamvu ya mbere. Impamvu ya kabiri ngo nuko ari cyo gihe ubwiru bwose buzaba bwahishutse. Haleluya. Ntabwo tuzaba tukibaza ngo ariko hano handitse gutya kuki bafasha amasaro urugori baka. Oya, ubwiru bwose bwarahishutse mu iki gihe. Haleluya. Mwumva uko byagendaga niho hari hatumye mbigera ngo mu iki gihe cy'uyu mugore, ngo iyo umugore yabaga ari kugenda yambaye rwa rugori n'amasaro yose 10 ariho, noneho ngo
akagira gutya agasuzugura umuntu akantu gatoya gusa, cyangwa akagaragaza yuko adakunze umuntu akamusunika. Biblike abantu baho bahitaga bafataga wa mugore bakamufatana rwa rugori yambaye bagakuraho rya saro ry'urukundo, agasigara agenda afite amasaro angahe ubwo ngubwo 9. iyo ababyara ubu baba bamaze kugukuraho amasaro angahe? Reka twigenzure bene data. Nukuvuga ngo igihe cyose bamubonaga akoze ikintu kibi, ikintu kitajyanye n'isaro yambaye, baramufataga, turabisoma, bakamujyana ku mwami, bakamujyana ku mutambyi. Ati uyu mugore twamufashe ari gukora ibi ngibi, none mwami mutambyi mukureho iryo saro. Bakarimukuraho akagenda. Biraza kumugendekera gute nimugoroba? Umugabo araza gusanga amasaro atuzuye, arahita musenda. Uyu mugoroba niwo tugeze mu bene data. Ngo nibyo nasomaga ngo serete suye dini faso udinot, yo yabaga yiyanduje kereja la vevi, abantu bakamubona, oramene dovaro sacrificateur, bamuzaniraga umutambyi, et on apportait la preuve qui atteste qu'elle avait été prise en flagrant délit. Bagahita bagaragaza ko koko babimufatiyemo. Le sacrificateur constatait qu'elle était une femme mariée. Etabona ko ari umugore wari ufite umugabo. Il retire de sa tablette une drachme en considérant le mal qu'elle avait fait. Ati bamukuraga isaro rijyanye n'icyo cyaha yakoze. Tujyane bene data. Cela avait gâché sa vertu, yabaye umunyantege ngeyo ukabona ibyo yari gukora ntiyabikoze. On lui enlevait le drachme correspondant, bamukuragaho rya saro rihwanye nabyo. Cela avait frustré et le montra ainsi qu'elle n'était pas fidèle à son mari. On lui enlevait le drachme correspondant, bamusanze ari kugenda kina n'utundi dusore mu nzira mu muhanda, bahitaga bamukuraho isaro rijyanye na cyabindi. On lui enlevait le drachme correspondant, niko twabivuze. Quelle fit la faute? On lui enlevait le drachme correspondant. Ati bamukuragaho isaro ringana n'icyaha yakoze. Mwumve noneho mungurikire bene data. Au retour de son mari, bari mukuyeho rero afite amasaro 9, umugabo aratashye. Au retour de son mari, celui-ci voyait qu'elle avait été marquée, il divorçait. Nakoresha ijambo divorce. Divorce yahitaga amusenda agasigara wenyine. Il divorçait immédiatement, on avait pris lié à faire d'une telle femme. Akavuga ati uyu mugore utujuje amasaro ntacyo ngikorana nawe, nta bindi tukivugana, agahita amusenda. Twakoresheje gusenda cyangwa bagahita batandukana, wa mugore akabikirumbo akajya mu muhanda udafite umugabo. Bene data, umugore buraje ng'umugeni wa Yesu, nasanga tudafite isaro ntabwo azatujyana. Twavuze ko ikibwiriza cyacu kivuga ngo kugaruka cyangwa kuza k'umwami wacu. Uwo mwami wacu azareba ya masaro yose ko yuzuye, nasanga ayo masaro atuzuye ntabwo azakujyana. 64. Ainsi, c'était presque à la tombée de la nuit qu'elle s'aperçut qu'elle avait perdu quelque chose. C'était à ce moment-là que son mari devrait rentrer à la maison. Il se faisait tard. Ati noneho twihute ngo yareba ni mugoroba agakoraho agasanga isaro rimwe ryabuze. Baba bari munyaze, yaba yaritaye. Uno mugore wacu we ntago bari munyaze, ngo ahubwo yari yaritaye. Yakozeho ni mugoroba yumva ntaryo. L'église ferait mieux de s'examiner à la lumière de la parole de Dieu. Il est temps pour nous de faire l'inventaire. Il se fait tard. Bene data nimwumve, igihe cyane mugoroba nicyo gihe cyo kwireba, ukareba yuko ya masaro yose uyafite. Niba yo masaro ntayo, niba yo masaro utayafite, ni igihe cyo gukora inventaire. Inventaire ni iki? Inventaire ni ukureba icyo ufite n'icyo udafite. Il était si tard qu'elle était obligée d'allumer une chandelle
elle est plus non seulement une chantée, mais elle est plus aussi emballée et se mit à balayer la maison. Mwumve. Haleluya. Ngo uno mugore abonye yuko hari isaro yabuze kandi abibonye ari mugoroba, ngo ireti ibyo yakoze. Haleluya. Imari gumugisha mwene data. Yacanye itara, ngo elle était obligée d'allumer une chandelle ni kabuji cyangwa se icyara. Yaravuze ngo iri saro ndaribuze kandi umugabo araje. Umugabo ndamukizwa n'iki? Aransenda. Icyo yakoze yahise agenda cyane itara, ko bwari bwabaye nimugoroba, arashakisha. Ariko umuhanuzi aravuze ngo nta nubwo ari itara gusa yacanye, elle prit non seulement une chandelle, ngo ntabwo ari itara gusa yacanye, mais elle prit aussi un balai et se mit à balayer. Data, ntabwo uriya mugore yacanye itara gusa, yaracanye arabona, arashakisha, aravuga ati kundaribona se, afata umukubuzo. Haleluya. Arakubura imyanda yose ivaho. Bene data, ni igihe cyacu cyo gukubura. Reka dukure imyanda yose. Bene data bashiki banjye, iri tara twabonye urumuri nibigera nimugoroba hazaba umucyo. Umucyo w'ijambo ry'Imana uragusaba gukubura, kuraho bya byaha byose bimwe bikwiziringiraho, bikureho. Bene data, cyo nimuze twiboneze. Oh, haleluya. Umugeni aratashye, kandi uwo mugeni agomba kuba yambaye urugori rwuzuye amasaro yose kari 10. Haleluya. Ngo yatangiraga gukubura. Oh, bene data. Elle alluma une chandelle pour avoir la lumière. Akacana kugira ngo abone fleur. Et chaque petite chandelle ici devrait aussi être allumée ce soir. Mwumve. Ngo amatara yacu natwe akwiye kwaka uyu munsi. Reka itara ryawe ryake mwene data. Mushiki wanjye, reka itara ryawe ryake. Non seulement cela, mais elle a pris un barrière kubisubira mu mwumve. Haleluya. Iki kibwiriza umuhanuzi yatubwirije ibibwiriza byiza. Mwumve. Ngo non seulement a pris un barrière, ngo ntabwo ari icyo gusa cyo gucana, ahubwo yafashe n'umukubuzo. Et les voisins pouvaient voir la poussière voler. Mwumve. Ngo ari gukubura, abaturanyi bahitaga babona umukungu kuri gutumuka, bigaragaza ko ari gukubura. Reka twihane n'abaturanyi babimenye. Haleluya. Iyo uri gushaka adrasime yawe, n'abaturanyi bawe bagomba kubimenya, abo mukorana bagomba kubimenya. Cana, kubura, umukungu gutumuke. Haleluya. Mwumvu no mudamu. Elle nettoyait sa maison de fond en comble, car l'avenir de son mari est proche. Yabaga ari kurishaka, ariko akavuga ngo n'umugabo wanjye asange inzu isa neza. Bashiki banjye, umugoroba inzu yawe isite mu buzima busanzwe. Turabijyana mu mwuka, ariko tubanze no mu mubiri. Umugabo ari butahe arwana n'amasahani akubita, oya. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana riravuga ngo bagore mugandukira abagabo banyu, bagabo mukunde abagore banyu. Haleluya. Ni ijambo ry'Imana. Bagabo, bene data, reka dukunda abagore bacu, reka tubakuyakuye ni byiza. Bagore mukora iki? Mugandukire. Ni ijambo ry'Imana. Haleluya. Reka twisuzume, turebe muri byose, noneho tugere mu mugeni wa Yesu. Haleluya. Reka tugandikire umwami wacu Yesu Kristo. We aradukunda. Haleluya. Oh, ntakwaragiza. Ariko bene data, reka dushake drasime yacu.
reka dushake isaro ryacu. Haleluya. Ngo kuko yarazi yuko umugabo agiye kuza, yateguraga byose. Twabibonye. Reka uyu munsi ijambo ry'Imana ridukosore. Bashiki banjye sinzi uko nababwira, ariko mu iki gihe cya Laodikiya reka dutandukane na Laodikiya. Nimwumve Laodikiya ikivuze, irava n'uburenganzira bwanjye. N'uburenganzira bwanjye bwo kwambara urwo runigi. N'uburenganzira bwanjye bwo kujya. Iki kishe Laodikiya. Urugo rwabaye akavuyo muri Laodikiya. Niba umutwara ari umugabo, muri Laodikiya n'umugore akaba umutware, akavuyo kabaye. Ariko uvuka umwami avuga, umugore ugerangwa n'itorero yabaga ari gutegura buri mugoroba agasahani kogeje, akantu kari mu mwanya wako. Haleluya. Noneho ngagategereza umugabo we. Muri Laodikiya uzabasanga biryamiye. Iki giteye ibibazo. Ariko bene data, ni muze dutandukane n'iki gihe cya Laodikiya nk'umugeni wa Yesu, bigaragarire bose. Alléluia. Alléluia. S'il a trouvé sans cette drachme, elle serait taxée de prostituée. Iyo yamusangaga adafite rya niki, rya saro, yahitaga hinduka umusambanyi. Frère, dans ces glorieuses ères que nous vivons maintenant, il nous incombe à nous, l'Église de Dieu, de nous examiner, de venir devant Dieu. Ngo twebwe muri iki gihe cyiza, mu isaha nziza, biradusaba ngo twigenzure nk'itorero rya Yesu Kristo. Nous examiner, de venir devant Dieu. Ntabwo ari ukuza mu Mana uko tubonye. Et de nous examiner, d'allumer la chandelle de la parole et de l'évangile. Haleluya. Nta kindi, mureke dukoreshe umucyo w'ijambo ry'Imana. Haleluya. Nibigera nimugoroba, niko Zakariya yavuze, hazaba umucyo. Twihute. Et de nous examiner pour voir si ne nous manque pas quelque chose. Surtout quand nous voyons tout ce qui se passe, nous sommes au tas de la fée. Ati mureke twigenzure, turebe niba ntacyo tubura. Surtout quand nous voyons tout ce qui se passe, igihe turebe ibiri kuba ku isi, nous sommes au tas de la fée. La venue de Christ est proche. Alléluia. Turi mu gihe cya nimugoroba, igihe cya nyuma, igihe gisoza ibindi, biradusaba ngo twigenzure. Bene data, reka twigenzure. Il n'y a pas d'autre espoir dans le monde pour l'église. Nta kindi cyizere dufite, nta kundi ukwizera kwacu kuri muri Yesu. L'église luthérienne a perdu sa lumière. Atumucyo waratakaye. L'église méthodiste a perdu sa lumière. Abamethodiste bataye umucyo. L'église baptiste a perdu sa lumière. Mu matorero umucyo waragiye. L'église pentecôtiste a perdu sa lumière. Toute la lumière semble avoir disparu. Nta mwanya dufite, ariko mu bihe birindwi twaberetse bigaragaza yuko umucyo watakaye. Les pentecôtistes et les gens de la sainteté, aragumya kabivuga, et tout a dégénéré un très grand fadra de péché. C'est vrai, nous sommes au tas de la fée, la venue du Seigneur est proche. Bene data, ati iyo turebye ibiri kuba ku isi twabisomye, biragaragaza yuko tugiye kwitahira. Alors, dukomeze ya nkuru bimwe twasomye 73. Alors cette femme passa un temps à nettoyer sa maison. Twabivuze, wa mugore atangira gukubura inzu, et nettoya la planche à la brosse, et nettoya les murs, et enleva les toiles d'araignée. Ati wa mugore rero abonye yuko umugabo agiye gutaha, aratangira akureho rezarenye ni igitagangurirwa, sinzi niba ariko tukita twese, kimwe kigenda cyubaka. Murabona mu nzu, bene data, reka twisuzume inzu zacu, aho ugeramo ugasanga ibitagangurirwa byagiye byubaka muri salo, harimo umugore. Reka twigenzure bene data, turabibanza mu buzima busanzwe, tujyane no mu buzima bw'umwuka. Ariko nguno yatwubuye, yafashe le mur
inkuta arazoza, afata ahantu hose arakura. Elle continue jusqu'à ce qu'elle a trouvé ce qu'elle avait perdu. Mwumva icyo yashakaga, ibyo byose yarabishakaga kugira ngo drasme, kugira ngo isaro yataye aribone. Mwumve, haleluya. Tujye gusoza mwihangane bene data. Et quand elle l'a trouvé, elle invita alors tous ses petites sœurs les églises. Mwumve wa muntu ngo noneho yarashakishije, uyu munsi noneho baransenda birancikiye, noneho ngo agezaho abona kagasaruke. Haleluya. Amaze kukabona, reka ngende nk'umuhanuzi. Mwumve, umuhanuzi yabanje ashyira ngo peu importe que vous soyez méthodiste, baptiste, pentecôtiste ou presbytère, venez réjouissez-nous ensemble. Mwumve icyo yakoze, ngo amaze kukabona. Haleluya. Mu gifaransa barabivuga, reka bisome. Ngo amaze kukabona, reka bikurikiranye mu birebe. Et quand elle l'a trouvé, elle invita alors tous ses petites sœurs des églises, peu importe que vous soyez méthodiste. Yahamagaye abantu bose, atitaye ni buri umumethodiste, atiye ni buri umubatiste, n'umureba Pentecote. Nimuze twishimane, agasaro kanjye nakabonye. Haleluya. Ntabwo agakiza twabonye tugomba kugahisha. Nubona rya saro ryawe wari warabuze, rejoice, danse, byina, kubera yuko isaro ryawe waribonye. Bene data, niyo mpamvu mu rusengero tuza kwimira, ukareba urukundo rwanjye rwari rwaragiye, ariko noneho ngiye kongera nongere ngira urukundo. Rejoice, haleluya. Ngaho byina. Nasuzuguraga, mu rugo byari byaracitse, ariko biragarutse. Rejoice, haleluya. Ntabwo yabwiraga umuntu aburobanuye, yashakaga abantu bose. Agasaro kanjye nakabonye, nimuze tubyine, nimuze turirimbe, mugeni wa Yesu. Niba isaro ryawe wararibonye, niba urugori rwawe rwuzuye, reka tubyinane. Haleluya. Tugiye gusoza. Quand viendra le temps où l'église retrouvera son amour fraternel, sa sainteté pure et sa place en Christ, alors elle appellera des autres membres du corps en disant, ati umukristo iyo amaze kongera kubona za mbuto ze zari zaragiye, ngo ahamagara abantu. Mwumva ukuntu ababwira, venez vous réjouir avec nous, nimuze twishimane. Dieu veut que l'église reme. Imana irashaka yuko itorero rikunda Kristo, kandi iyo umaze kumukunda abantu bose barabibona. Utangira kubyina, utangira kwishima. Namwe nimurebe, umugore wabuze agasoro ke arareba ate? Arimo arakanja amenyo, arimo ararakaye, arashaka kurira. Haleluya. Ni nacyo gituma yuri umukristo, umugeni wa Yesu, ukagira kimubura, ubura amahoro, umunezero wawe urabura, mu rugo nta mahoro. Kubera iki? Hari isaro rimwe gusa wabuze, ariko iyo uribonye, rejoice. Haleluya. Reka twishime bene data. Tugeze ku gika cya nyuma. Gika cya 92 nicyo gika cya nyuma. Erreur du Seigneur reproche comme tous ces signes. Kuza k'umwami cyo kibwiriza cyacu kuratwegereye. Tous ces prodiges, ibitangaza bye turabireba, avec des dizaines de milliers d'autres choses qui sont arrivées à l'indica. Haje ibintu byinshi bitugaragariza ko turi mu gihe cya nyuma. Umuhanuzi w'igihe cy'imperuka yaraje, inkingi y'umuriro iramuhamiriza. Turi mu gihe cya Laodikiya, turi kukiga. Ibyo tugaragariza yuko tugiye kwitahira. Chaque signe l'indique, ibimenyetso byose tutarondora byaragaragaye. Isofe sombre. Murebe umwijima uri kwisi. L'église se refroidit. Itorero ryatangiye kuba kazuyazi. Le réveil semble être terminé. Reka twisuzume. Ubu byutse bwarashize.
ariko bene data bashiki banjye ndashima Imana ku mugeni wa Yesu turi mu bubyutse kandi tuzabugumamo kugeza ubwo Yesu azaza. Haleluya. Le paix qui était resté est presque terminé. Nagakeya kari gasigaye Laodikiya yarakajyanye, ariko mugeni wa Yesu. Oh, alléluia. Maintenant, s'il y a quelqu'un qui veut qu'on se souvienne de lui dans la prière, je me demande qu'il lève à présent la main vers Dieu et dise, nous aravuze ngo reka twiyimire, reka twisuzume. Niba hari umuntu uri kureba akabona hari agasaro ke katakaye, ni umwanya wo kwiyimira tukabwira Imana ngo Mana mpa agasaro kanjye. Haleluya. Reka urukundo rwanjye rugaruke, reka umunezero wanjye ugaruke, reka kwihangana kwanjye kugaruke. Bene data ndi kubabwira nanjye nibwira, reka ubu umwanya wo kugira ngo twiyimire. Twasoje bene data, ariko reka twumve iki kibwiriza cy'umuhanuzi yabwirije kigamije iki bene data. Ni ikibwiriza cy'umuhanuzi twakibonye ko ari ikibwiriza umuhanuzi yabwirije ku itariki. Reka tuzisubiramo twongere tukirebe, twisuzume, twigenzure. Ni ikibwiriza cy'umuhanuzi yabwirije ku itariki 17 z'ukwezi kwa 4 57. Uyu munsi reka twigenzure. Twabonye imbuto z'urukundo, twabonye ko umuhanuzi yagereranije kuza kwa Yesu n'umugore wari utegereje umugabo. Noneho yamutegereza, ariko twabona ko umugore yabaga yambaye urugori. Urwo rugori rwari ruriho amasaro yose. Umuhanuzi ndetse yagize amasaro 10. Ayo masaro twayasomye mu Bagalatiya 2:5-22. Urukundo, ibyishimo, amahoro, kugira neza, kwihangana. Reka tubigenzure turebe ko tubifite, kuko kugaruka kwa Yesu buregereje. Bene data, umuhanuzi yatweretse ibimenyetso byinshi biri kugaragaza isi yacu ya Laodikiya, iki gihe kisekuru cyacu cya nyuma. Ariko aratubwira ngo reka twiyimire, buri wese aguruke, buri wese atekereze ngo Mana amasaro yacu aruzuye. Imana ibaha umugisha. Amen, amen. Reka duhaguruke.